Eka mbahe kazi mwese mkumeje kuche na hivi gano bya Bitin TV haya masaha maze kuyamenyera na masaha tubagezaho amakuru mu Kinyarwanda na makuru mugiye kugezweho nanjye Karera Kahura ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma amakuru yacu uraza kwibanza kuya hano mu Rwanda ndetse nayo hanze tuzagaruka no ku makuru y'imikino mikino ya cyane iri kubera mu gihugu cya Cameroon Mbaye kazi muri makuru dutangira na makuru mbabwire yuko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame muri akanya tuvugana akabayoboye inama y'abaminisitiri n'inama irimo irabahifashijwe ikoranabuhanga mu rwego rwo kwirinda COVID-19 inama ikaba yitezweho kuza kuganirwaho zimwe mu ngamba nshya zo kugenderaho muri iki gihugu mu rwego rwo kurwanya COVID-19 aho hashobora no kuba impinduka zigiye zitandukanye bitewe n'ubwiyongere bukomeje kugaragara bw'abarwayi ba COVID-19 ndetse n'abahitanwa n'ino ndwara Komeza n'amakuru yacu nyuma yaho bakunze kumvikana guhangana ndetse no gukubita no gukomeretsa abaturage bikorwa na umuyobozi w'inzego zibanze guverineri w'intara y'Amajyaruguru Jean-Marie Vianney Gatabazi arihanangiriza abayobozi bakora ibingi bavuga yuko kubareza gahunda za leta akwiye kujya habaho kugenzura ibibazwa n'ibishyirwa mu bikorwa bya gahunda za leta agomba kubamo kutakubita abaturage cyangwa se kubagirira nabi ubwo bagomba kuba kubikora mu buryo bwiza inkuru ya Gaston Irembe abayobozi bakwiye kwirinda kamere kandi bakwiye no kugenzura kamere zabo bitabajyana ku rwego rwo kuba bahutaza umuturage bitwaje ko ari gushyira mu bikorwa umwanzuro Uyu ni guverineri w'intara y'Amajyaruguru Bwana Gatabazi Jean-Marie Vianney agaruka ku buryo abayobozi mu nzego z'ibanze bagomba kugenzura no gutegeka kamere zabo mu gihe bari mu bikorwa byo kugenzura no kubahiriza ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta bafite inshingano yo gukora inama tubagira kandi tufite uburenganzira bwo kubahana igihe batakoze ibyo bagomba gukora ubu n'ubungubu Muri gahunda yo kugenzura ibibahirizwa n'ishyirwa mu bikorwa rya gahunda za leta mu bice bimwe na bimwe byo mu ntara y'Amajyaruguru hakunze kumvikana kutavuga rumwe cyangwa se guhangana hagati y'abaturage na bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bigatuma bamwe mu bayobozi bahutaza abaturage cyangwa se bakabakubita nk'uko bamwe mu baturage twaganiriye babigarukaho hari umuyobozi burya udashoboye kwihanganira umuturage none yano umuturage agiye hejuru atamugushereza ngo amusobanurire neza ugasanga noneho ashyizeho cya gitutu nawe cyo kugira ahubwo cyo gushaka ibyo byo gukubita mbese muri make abayobozi hari abayobozi nabo bajya hejuru bagakoresha imbaraga z'umurengera aho kugira ngo ayobore umuturage neza ugasanga ari gukoresha imbaraga z'umurengera atayoye umuturage mbese ngo amwigisha mwumvisha impamvu y'ibyo bintu ugasanga aho guhise ashyira mu bikorwa ibintu by'ibihano cyane nko gukubita hari rero abari umuyobozi ariko anafite n'umutima utari mwiza yakaba wenda tubaha abantu atazi ngo umuntu n'umuntu kuri iyi ngingo ya bamwe mu bayobozi bakubita abaturage cyangwa se bakwahutaza guverineri w'intara y'Amajyaruguru Gatabazi Jean-Marie Vianney aravuga ko ubuyobozi budashobora kwihanganira umuyobozi uwo ari we wese ukubita umuturage cyangwa se wamuhutaza gusa ngo rimwe na rimwe hari ubwo abayobozi bamwe bagwa muri uwo mutego bitewe no kudashobora kugenzura no gutsinda kamere zabo ubu ngo bigaterwa no kuba batarakoze ubukangura bwo kuko bikwiye mu baturage ku bijyanye na gahunda za leta twebwe nk'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze nta na hamwe dushobora kwihanganira umuyobozi wakubita umuturage cyangwa wamuhutaza kandi mu kujya gusa mu bikorwa imyanzuro abayobozi bakwiye kwirinda kamere buriya guhutaza umuturage no kumukubita biba bishingira kuba utarakoze inshingano yawe y'ubukangurambaga no kwigisha umuturage ujya agera ku rwego rwo kumva icyo agomba gukora atagombye kubyumvishwa n'inkoni ntabwo rero dushobora kwemera ko hari n'umuturage ukubitwa n'inka ntabwo zigikubitwa tubasaba rero ko ubukangurambaga bwiyongera kandi noneho n'abayobozi bakumva ko gushyira mu bikorwa ibyemezo byafashwe bidasaba inkoni cyangwa se izindi mbaraga cyakora aba baturage bavuga ko nabo ubwabo bose atari bamise kigoroye kuko hari bamwe muri bo usanga badashaka kumva no gukurikiza amabwiriza bahabwa n'ubuyobozi bikavamo guhangana ibintu bavuga ko bitari bikwiye ahubwo ko hakagombye kubaho kuzuzanya no kujya inama hagati y'impande zombi abaturage nabo ntabwo ari bamise kigoroye hari abaturage nabo batumva bakayahura n'umuyobozi umuyobozi akamubwira gahunda imeze gutya ariko ugasanga umuturage ntabyumva ari abaturage abayoborwa n'abayobozi bagomba kumva buri muntu akumva icyo inshingano ye agasobanukirwa n'inshingano ye akamenya niba ari umuturage akamenya ati ngomba kumvira ubuyobozi ngomba kumvira umuyobozi n'umuyobozi nawe akamenya ati umuturage ni umuturage ndamukorera nubwo ndi umuyobozi ariko ndamukorera ni njye umushinzwe
akamutwara neza atamuhutaje ko ari umuyobozi kugira abaturage kumvikana nabo kabana. Naho Nyabugogo bamwe mu baturage bahiye mu isoko ry'inyama rya Nyabugogo ntibavuga rumwe n'abacuruzi. Abaturage baravuga yuko bajya guhaha bakabaha imiranzi y'inyama mu gihe abacuruzi bavuga yuko izi nyama ntacyo zitwaye. Bashyira mu mafirigo noneho zamara kurara bakujya bazimene nyine bakazicururiza hariya ariko ziba ari nzima zazujuje ubuziranenge buriya ziba ari nzima nyine ziba zavuye mu mafirigo zaraye ariko abafite niba barazipimye ziba ari nzima nta kibazo nta kintu zihungabanya kuko ngiye bamaze imyaka 22 kandi abazigura nta kintu zigeze zibatwara. Ku bijyanye n'umwanda noneho navuga udasanzwe ugaragara hariya byo bimeze bityo ingamba zari zafashwe zo kubikosora ubu ngubu nyine n'abashinzwe isuku barahari n'uyu munsi barasiga n'amarangi nta kibazo. Uriya mwanda buterwa n'iki noneho? Buriya ni ukuvuga ngo hari ukuntu inyama nyine n'amazi nyine batarakoropa ariko iyo bamaze gukoropa umwanda uhita ushiraho nta kibazo. Tugomba gukosora nyine tugakora isuku neza ariko twaragerageje. Twaragerageje kabisa. Ako inyama zose zibazwa ako kanya zigira amaraso. Zigira amaraso deja none inyama bamaze kwica ako kanya. Inka bamaze kwica. Zigira amaraso. Nta inka itanagira amaraso se yaba ari nzima. Siko nta muntu urazirya ngo agire ikibazo. Kuba nawe wari waziha ngo agire ikibazo gituma mubona ko inyama mucuruza ari nzima. Uyu inyama ni nzima kuko inka iba yabazwa uwo munsi. Tubizi rwose nimba bafite impungenge. Ducuruza ibintu bizima. Naho abahinzi b'ibigori bo mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma bavuga ko umusaruro w'ibigori wiyongereye gusa bakaba bagifite impungenge z'uko ibigori byabo bishobora kwibwa bitewe n'ikibazo cy'urumuri. Aba bahinzi bibumbiye muri koperative Kwahiri ihinga ibigori mu murenge wa Rukumberi bavuga ko umusaruro w'ibigori wiyongereye ugeranije n'uwo bari babonye mu isizoni ishize. Ibyo bavuga ko byanabafashije kuzamura imibereho yabo gusa bavuga ko kuba baregereje ubwanikiro ngo bakeneye urumuri kugira ngo nibanika atazagira ubiba cyangwa ngo yangirize umusaruro wabo. Uyu munsi umusaruro w'ibigori urahari nubwo twagize ikibazo cy'izuba. Hekubisamo ikibazo cy'izuba, hekubitamo ikibazo cya nkongwa. Ariko noneho turahaguruka ku bufatanye bw'akarere n'umurenge n'itsinda n'abaturage turayirwanya dukoresheje n'imiti duhabwa n'umurenge ndetse niyo tugura ku mwegorodira. Icya mbere baduhaye ubwanikiro. Ubu bwanikiro ni ahantu heza cyane umuntu yanika umusaruro w'ibigori ukaba wugurisha umeze neza. Ikindi tubasaba ni uko badufashe. Iyo umaze kubishyiramo haragenda hakaba umwijima cyane tugakoreshamo amasitimu kubera ko nta muriro uhari. Nitwa Nkikabizi ya Frodisi utuye mu Murenge wa Rukumberi akagari ka Gituza umuzuzi wa Gituza. Nkaba rero maze kwiteza imbere mu buryo bwo guhinga ikigori iyi leta yoboneye ku wa Perezida wa Repubulika ni ukuri y'umwe bw'Abanyarwanda yadukoreye byinshi. Twabonaga umusaruro w'ibigori imvura yagwa bikadupfana. Ndumva nerejeje umusaruro w'ibigori nubaka inzu y'amabati arenga 70 ngura inka y'ibihumbi 400 n'ubu kuri banki sinabura amafaranga. Nk'uko leta y'ubumwe ubuyobozi bw'akarere n'ubw'umurenge bwadufashije kugira ngo tubone ubwanikiro turabasaba yuko abazamuye bari ahangaha hari abanzi bagomba kuba batishimira ibyo dukora. Ubu rero turasaba yuko abo bazamu babona urumuri babidufashijemo byadufasha. Njyewe maze imyaka 3 mpinga ibigori nibwo nari menye ubwiza bw'ibigori. Ubundi turabihinga ugasanga umuntu ari kugurisha kuri mironko ubwanikiro bwari butaraza ngo tumenye si ibigori umusaruro wawe ugurishiriza rimwe ukabona amafaranga yakugirira akamaro.
ariko aho batwakiye ubwanikiro rwose umuntu ayeze umusaruro akagurisha bakamuha nk'ibihumbi nka 200 ntabwo abone ibihumbi 200 rako nkiri urubyiruko ndi umwana muto rwose ngo ugire ikintu wabura wakoreshamo ubu nabashije kwirihira imashini ndiga ndadoda nigurira imashini ebyiri nshaka n'undi mwana nigisha ubu turafatanije rwose kubera umusaruro w'ibigori kandi ni nk'imyaka ibiri yonyine kuko wa mbere nanjye nari nk'ibyo mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo babyeyi aha niho wari warifuje ku mwana wawe arererwa muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo bigishwa ubumenyi butandukanye kidagadura bagasabana na bagenzi babo aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'ikinyarwanda icyongereza ndetse n'igifaransa abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo isuku igaragarira buri wese mu kigo mu byumba by'amashuri mu bwiherero bwabo bw'abakobwa cyangwa bw'abahungu kandi byose byujuje ubuziranenge umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marikeri Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye amasomo yashojwe Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana Nyandungu Great Lakes School Complex Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi andikisha umwana wawe imyanya igihari yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15 bahinzi iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro ni muri urwo rwego kampani ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodsoma Chromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho Profit Standard na Multicare musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat imiti y'udusimba na nkongwa na Rufusprumetine na Boketi tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83 cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze Barton Rwanda Limited igisubizo cy'umuhinzi nyawe korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharupante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa.
Makuru avugwa hanze y'u Rwanda mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa mbere abaturage bakaba banditse ubutumwa bunyuranye ku mbuga nkoranyambaga bishimira ko bashije gusubira ku murongo wa internet mu gihugu cya Uganda nyuma y'iminsi ine bari mu mwijima w'itumanaho rikoreshwa isi yose kubera amatora gusa imbuga nkoranyambaga ngo ziracyafunze abazigeraho baraca ku murongo wa internet uhari wa virtual private network VPN ufunga internet rero bikozwe na leta byakozwe na leta binengwa cyane n'ibihugu bimwe na bimwe amwe n'abaharanira uburenganzira bwa muntu Perezida Yoweri Kaguta Museveni yatangajwe ko ari watsinze amatora ku majwi 159 akaba yaraturiwe manda ye ya gatandatu ku wa gatandatu Museveni yavuze ko amatora yabaye mu bwisanzure no kutabogama abako yishimiye byayavuyemo umukeba we Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobby Wine muri muzika yamaganye byavuyemo avuga ko haziyambaza inkiko a polisi baracyari ngo mu rugo rwa Bobby Wine no ku kicaro cy'ishyaka rye kuva kwa gatatu Bobby Wine akaba avuga ko yafungiwe mu rugo ndetse nta n'uwemerewe kumugeraho uyu munsi akaba yanatangaje ko inzara yenda kuhamwicira. Umuyobozi wungirije wa sosiyete Samsung Lee Jae-yong yakatiwe gufunga imyaka ibiri n'igice azira ibyaha bya ruswa kuri uyu wa mbere nibwo urukiko rukuru rw'i Seoul muri Korea y'Epfo rwakatiye Lee Jae-yong. Uyu mugabo wari nawe uzasigara ku buyobozi bwa Samsung yafungwe by'agateganyo muri Gashyantwa 2018 nyuma y'umwaka yari amaze muri gereza arigwaga ibyaha birimo kuba yaratanze miliyoni z'amadolari nka ruswa kuwaza ari perezida wa Korea y'Epfo Park Geun-hye ngo amufashe kuzasigara ayoboye Samsung. Urukiko rwemeje ko Lee yatanze iyo ruswa koko kandi bigize icyaha yahamagaragara ubuyobozi bwa Samsung nyuma yaho mu mwaka 2015 iyo sosiyete yihuje n'indi ya Shell Industry bikabyara Samsung. Park wahoze ari perezida mu cyumweru gishize yakatiwe gufungwa ari imyaka 20 kubyaha bya ruswa byatumye yeguzwa mu mwaka w'2017. Ku munsi w'ejo ku cyumweru abantu benshi baganaga muri Leta Zunze Amerika n'amaguru bahagaritswe n'abashinzwe umutekano ubwo abimukira binjiraga muri Guatemala berekeza ku mpaka wa Mexico. Benshi bagerageje gukomeza ku ngufu bituma abashinzwe umutekano nabo bakoresha imbaraga barabasunika bakoresha inkoni n'imyuka iryana mu maso. Hari benshi banakomerekeye, benshi muri aba bimukira basubira inyuma abandi nabo bategereza hafi aho ngo bazongere bazamuke bundi bushya, abandi bahungiye mu misozi iri hafi aho. Guillermo Diaz kuri urwego rushinzwe abimukira muri Guatemala yabwiye New York Times ko kubw'amahirwe abashinzwe umutekano bashije kubasubiza inyuma ati twasubije ibintu mu buryo mu gihe byari bikomeye cyane. Abahunga rero bavuga ko gutotezwa urugomo n'ubukene ari ibya buri munsi mu bihugu byabo ko ibintu byabaye bibi cyane kubera inkubi z'imiyaga ikabije zangije byinshi bihugu byo muri Amerika yo hagati, bityo mu gushaka ubuzima bwiza bifuza kugera muri Amerika aho bizeye umutekano ndetse n'umurimo. Ubutegetsi bwa Joe Biden bwamaze kuba ko buzashyira imbere bimukira bari muri Amerika badafite ibyangombwa kubutazi ko batazibanda kubashaka kujya muri Amerika ubu ngubu. Leta Zunze Amerika na leta zindi zo ku mugabane w'u Burayi bakaba bamaze gusaba perezida w'igihugu cy'u Burusiya Vladimir Putin ngo arekure Alexei Navalny utavuga rumwe n'ubutegetsi buriho wafunzwe akigera ku kibuga cy'indege yatahutse. Navalny imyaka 44 yafashwe na polisi ubwo indege yarimo avuye mu Budage aho yaramaze igihe yarimo yivuriza mu gihugu cy'u Budage akaba rero yarageze i Moscow ku cyumweru nijoro. Uyu mugabo yaramaze amezi atanu aho yavuye mu Burusiya ubuzima bwe buri hagati y'urupfu n'umupfumu nyuma yo guhabwa uburozi bigakekwa ko byakozwe n'intasi z'Uburusiya. Leta ya Vladimir Putin ihakanye ibyo kuroga Navalny ibyo Alexei Navalny yavugaga ngo byaje gushimangirwa n'abanyamakuru bakora icukumbura. Umunyamabanga wa leta muri Amerika Mike Pompeo yavuze ko Uburusiya bugamije gucecekesha abatavuga rumwe na leta asaba ko Navalny ahita arekurwa kandi nta mabwiriza yandi. Jack Sullivan washyizweho na Joe Biden ngo azamubere umujyanama mu by'umutekano we yavuze ko ufungwa rya Alexei Navalny ati ubutegetsi bw'Uburusiya gukora ibikorwa bibi Navalny ntabwo ari ukwica uburenganzira bwa muntu ahubwo ni igitero ku baturage b'Uburusiya bashaka kugira ibyo bavuga ngo bumvwe. Ibihugu bitandukanye by'i Burayi, Ubufaransa, Ubutaliyani, Ubwongereza ndetse na perezida wa komisiyo y'u Burayi Charles Michel nibo basabye Uburusiya kurekura Navalny. Makuru y'imikino y'ikipe y'igihugu Amavubi kuri uyu wa mbere tariki 18 Mutarama ku isaha saa 3 z'umugoroba iraza gukina n'igihugu cya Uganda Cranes. Barigaragaza ko Uganda atsinze u Rwanda imikino 14 mu gihe u Rwanda rwatsinze imikino 10 naho imikino 8 barayinganyije. Umutoza w'u Rwanda Mashami Vincent yaratangaje ko gukinira hamwe kwirinda amakosa bishobora gufasha Amavubi kwitwara neza. Aganira n'abanyamakuru Mashami Vincent agize ati tugomba gukina neza ko tugomba gukorana tukirinda amakosa mu kibuga wese agafasha undi mu kibuga tukagerageza kwitwara neza. So uyu mukino hari uyu munsi kuko Maroc mu kanya ku isaha y'isaa moya iraza kubikina n'ikipe ya Togo mu gihe u Rwanda ku isaha 3 ruza gukina n'igihugu cya Uganda Cranes.
indi gahunda y'amakuru ni mukanya ku isaha 3 z'umugoroba nimuze gucirikwa. Mukomeze mugire ibihe byiza.